Amatara yabona we. Baraziraje kwijana zirarishe, bazirambirije mu bishyito, zonye ibigori babeshyera imbogo. Nuko zirariye ku ijoro zirarishe, bazirambirije mu bishyito, zonye ibigori babeshyera imbogo. Ariko ababyeyi banjye mureke mbabwire intiganya z'abakambwe, izo nizo zandeze nkura bwangu, haba mu bwenge n'igihagararo, nacu zatubujije ubukuri. Zora zihishije zidacanye, zihora zicumbikira abagenzi, kuko zihora zujuje amazimano, kandi ntizananiwe akarinzi. Ngo zirimo rusingizwa y'inda ndende na Rwatagugu n'Agahama, zirimo impangu na Ruhatabuga, zirimo inzizi ziriko inzizi igihora ikeye ku mugaragaro. Nyabuna we, nuko zica kwa Semakoma w'Umunyoni, ndetse na Rudasumbwa umukataza, igeze rugereye muri Karambo, maze we nuko isari n'isazi zibuza gusoma, isari n'isazi zibuza gusoma, zica mu cyondi wabo Abanyankambwe, igeze rungereye Musabike, na hano nisangiye na Gasanzwe, kera bahitaga n'Ikigarama. Umugabo yahanguriye amacupa atanu, nturamenye nyabuneka unkundira undekeraho, ntaza gusinda ngasakariza inka nkazisibiza mu sazi, zikona amasaka y'ino, kandi nari nzimuye nzisura, bikaba ari urubwa mu bakambwe. Urwo burindi nkomara ubundi ntabwo njya nkumvikana amabandi, reka ducuze uburyo umwe tumwanze ubangara agahumanirwa. Barutakisha wese nyanga uruzira gukibira vume yakira uzira bwoba zivuga ibigwa, amateka y'indinganire ziyasakaza zituruka ingorwa imbono umurazo nawe bwo gukomera n'umuhondo rwa bwaki n'ikivuguto. Mu buryo inshyushyu ishyushya amaraso y'abasaza kandi indangamirwa zambaye inkindi. We ntacyo njya nkunda nk'inzira kurutwa ikagira agasuzuguro k'akaberuka, umuzungu ayibona ikimero yizirwa no kuyifotorera, mucunga neza ruziranenge mukubita umugeri biramugaritse, ruzirunguka imutema se mu maso, agize ngo arahagurukana agaseseme, inzira kurutwa imwogesha amagangiro nkuru yamamara imahanga, ngo burya iwacu zogeje umwero umwanda n'imanzi n'imbyeyi, nizahazwe na Rurema kandi uzikunda arakabona ijuru. Rutete igitetesha abatoya inkuka igakunkumura ubutindi, impunzi ikankundisha abaturanyi imbabazi ikabaza abatayikunda, ishema ishenjagirana isheja amahanga yateranye, bemeje yuko nubwo imahanga baduhiga amataje batazigera baduhiga gutunga iwacu rwa Gasabo. Ariko munkundire mbabwire rumara mwagazanye urukundo mu banyarwanda, abanyamahanga birabayobera baza kwirebera ibyo yizo mu Gishwati, igihe babonye ruhamya bayita ruje rugango ndatereranije ame ntiburya narize turabatunze abatazi imisego ntimumbeshye bakabwira udashyikirwa inshyushyu bashyuhije mu mitwe amadovize bayasigiraho. Uwa Rwaburindi nyagura umunyu w'impezamihigo n'uyu umaze imyaka 8 itararumanga. Ariko bagiye bambajije uko nitwa mu ikotaniro ry'abahinzi, mbabwira ko ndi Ruganguruzo bamwigimba ndi ingangari ibereye ingabo ndi ubukombe bashimira ibyato, nitwa Rukinga rw'inkomere ndi inkuba y'imirindi ndi iminega bavuga isonga ingabo siniganga urugamba, ndi imbera gutebuka ndi rutibarwa mu mahura, rugamba bagana itabara inyamanza itari inyoni, ninjye mushumba w'izantara. Ariko saa sita z'ijoro amahirika numva impyisi irahumye, nibuka neza ko ntayigurana rusenga mihigo ningwice nkwirahire, uwabeneye ndutagazwa umuheto wanjye n'udatinya rukinga mu birimba ndayigaritse, mu gitondo genda nituza nk'uwahetse Nyagasani. Ndi umukengeri w'umuci igicuku kinishya inkweto nzikwikirira kubanza nkomeza inkokora ikondera ritsikimba, ukuri ndakubanza ngo ntawanganye na ngo aronke, ariko nta n'uwanga se ngo avuguke. Imparirwa kubanza twahamije igitaramo mbyuka nabaye uruyenze mu gushishoza. Inkuru ikubitiye mu mucyamo ikumvikanira mu mpinga z'imisozi kugira ngo n'abandi bajye bayumva bayamamaze mu bikino. Burya n'urugero gituma runkunda nuko ntwarira isuri ku isonga. Uwasagutse ku cyenda namutsinze ku cyambu, ngaruka neza icyuma rukomye imbere sinahunga, inyuma sinasubira inyuma, nahanise rwesa ntambara uwa Rwaburindi ngoma rugundi, sinjya nkungika n'amabandi, imfizi y'ingwe mbangurirwa intambara, nyakiri nkuyihanagurirwa. Nshimye kuza inzoka yanjye. Reka mbanze niyereka iwacu. Araje muhira washize ubwoba rutikura abanze rutegurwa n'ababisha nk'inziga uwo Rwaburindi sinjyagerwa agasuzuguro, nyir'ubushongore n'ubukaka, inenge yanjye ni ugutarama naje. Ruti bavuga umwemereza agakuka, nivugiye mu rwamo rw'imbundi, mbongera mihigo zibyina rwa serera, ndakotana bagatinya, nagera mu rugamba zigata imiheto. Ndi mugabo mu nka nyiraza zirimo, sindakagirigiri ku musore, ihundo ryeze ku rutare, imfizi isimbutse korona. Turi mu gitaramo bahungu bivuze imyati imihigo bayigize ntabwo ibigo byabo bishyize ku karubanda, nanjye rutukura mu rugamba honde nambaye umwitero, ingabo n'icumu birahimbara, ngo n'abahungu barakangaranye, muramuhiga rutikura mu ngamba, ubwaje turajya hehe? Uwa Rwaburindi nkomeza umuheto ngira ngo ntacogozwa n'abanyamahanga, ahubwo murampigamira rwishongoza imbaraga, intwari zinaniwe, nitwa runanira inzovu, ibihumbi bibujije amahwemo, Rwaburindi yibarutse ingenzi, sinjya nkwirwa ndatera, ubukara bwahuranye n'ubuyuhi, busanga n'abaye ingugu mu mubiri, uwa Rwaburindi ndakotana, ngira ngo ntacogozwa n'abanyamahanga, baranyeganyije basanga nkomeye nka Dawidi wanesheje Goliyati. Isata nsumbanye imiheto, zatera nsakiranya, ndaryana kurusha isusa, ndi umubambano w'igicuku, Muhindo wa Nzabarinda atera bugorobye mu kubanya ntamugera mwirukankana amasigamana, impumu zihuruza abiwabo, mbacamo nk'umucaca ndabangaguriza, impundu zibirindukana mu bayihisanga bakara, bahamije igitaramo ngo wa Rwaburindi rutarindwa. Rukubanya ababisha nkunda guhiga guhigura n'akazi ka muntu, ni rutagoragora abanyabwoba, iyo ucinzeho ndagucucuma, icumu rya rushago ndirutigerezwa n'ababishatse. Igikundiro mu bahungu rutigwera rudahumbira urubondo wa Rwaburindi nivuga nsakaza ngira ngo iwacu tutabura intore. Igikundiro mu bahungu, ishema ry'abasore, sinjya nsobwa ndasogota. Mubyeyi mwiza Karasira, ntawabendereza agihumeka, mugire Imana mugire u Rwanda.